Oh yes, mumeze mute ibintu birimo biragenda neza, ubuzima burimo buragenda gake gakeya. Twihanganishije abantu bagize ibyago, twihanganishije Mitsutsu wagize ibyago washyinguye umuvandimwe we, twihanganije buri muntu wese ufite ibyago na Generation Team twese tumuri hafi tugira ngo tukwihanganishe ugire wihangane bibaho mu buzima ibintu bigende neza. Yamana tuje kubabwira amakuru nyuma yuko Rayon Sport itwaye igikombe. Ese ni bikirimo biravurwa? Ndagaruka ku tuntu dutatu nabonye. Rayon Sport yakoze umuhuro, nabonye bacapura bameze neza, nabonye abandi bakinnyi bose ba Dandeje Junior bameze neza. Turaganira kuri icyo ngicyo. Ikindi twibwongeye kuganira, turaganira se ibintu bihagaze bite. Ndabwira yuko Beka yahamagereye, Beka yaraye ihamagaye yibabaza ese imyenda ihagaze ute. Turakomeza tumeze gutya na myenda yanditseho umufatanyabikorwa Rayon Sport. Ndaza kubabwira icyo yabasubije nyuma yo kwandikira Jerut Aigle du Congo, ya kipe muri Congo. Aigle du Congo yaraye ikinye Aigle du Congo yaraye ikinye Aigle du Congo yaraye ikinye Simba Day. Yaraye ikinye Simba Day ibatsinda ibitego 2-0 ku kibuga cyayo. Aigle du Congo Aigle du Congo ni akipe izahura na Peri. Yaraye ikinye Simba Day. Rahoze ndeba umuemusi wasiriwo muri Tanzania yamanutse ku mu kivejuru hari minare. Aigle du Congo nayo yari meze neza cyane, urumva ko turi buyiganireho. Ikindi babwira ni umudefenseur waje, ni umudefenseur musa ukina muri central back kabisa, umukinnyi ukina kuri kane. Ni ibintu bitatu tugiye kuganiraho kugira ngo ibintu bigende neza. Twita cyane, ndagira ngo nkubaze nimba wowe waramaze gukanda subscribe, warakoze like cyangwa share. Ndagukunda cyane. Wowe nabwe ngo iyo ufashe umwanya ukareba Generation TV uba uduhaye agaciro, uba uduhaye imbaraga nyinshi zo gukora. Yaba umwe, mwaba babiri, mwaba batatu, mwicira mukareba ibintu byacu. Ni ibintu kandi ibi amakumba mbazani nago bari ibihuha, si ibihuha, ni ibintu bivugwa, ni ibintu tuba twigire kwiteri tukabireba. Ni ikintu nyine kiba gifite imbaraga neza cyane. Yamana tugaruke rero ku makuru yacu aje avugwa muri iki gitondo. Ubwo Beka yari irimo riziza umunsi wo gutwara igikombe, yongeye igaruka kuri babwira ngo imyenda yacu iri hehe, imyenda mwatubwiye iri hehe. Rayon Sport nayo yahise yandikira ibaruwa umufatanyabikorwa wayo bita Jerut irabwira ngo kuwa kabiri ejo cyangwa kuwa gatatu imyenda ishobora kuba yabonetse. Yabwiye ngo kuwa kabiri cyangwa kuwa gatatu imyenda ishobora kuba yabonetse. Ikindi nabwiye kuri Rayon irimo irategura kuba yakora igikorwa cyo kumurika, cyo kumurika igikombe, ikacereka abakunzi bayo kuri stade Pere. Ibi mu makuru namenye neza nuko uko byagenda kose ku cyumweru aribwo biteganyijwe nyuma yuko imyenda ya Jerut ibashije kuba yaboneka, wenda bakanagurishaho mikeya. Ndaza no kubabwira ikipe bari buza se muzi ikipe Rayon Sport iri buze izakina nayo mu muhango kuba bakina igikombe bakimurika. Ni kuri urwo rwego rero Rayon yabaje gusubiza Beka yuko igomba kuba yihanganye gatoya kuwa kabiri cyangwa kuwa gatatu. Nyuma yuko kuwa gatatu nyine kuwa mbere cyangwa kuwa kabiri cyangwa kuwa gatatu imyenda ibonetse, bababwiye ngo ihangane imyenda iraza kuboneka. Yamana twametse mu miriro. Ndabwira yuko Beka nayo iri
yaribaje iravuga iti Airtel irazana imodoka. Ubu dufite imodoka ebyiri, mwarimo bizi ko dufite imodoka ebyiri. Umuterankunga agomba kuba ari imbere, mwaretse tugashakira rero imodoka yayo. Umuterankunga nawe arimo kuvuga yuko agomba kugurira bisi Rayon Sport uko byagenda kose. Kavuga ati twebwe dufite uburyo twagura imodoka y'abakinnyi, noneho imodoka ya Airtel ikajyamo abafana n'indi staff yindi isanzwe nyine isanzwe ikajyamo abafana. Iki si igitekerezo cyaba ari kizima? Imodoka zikaza ari ebyiri, imodoka y'abafana n'imodoka ya Beka. Twase muri Beka igomba kandi nabyo byavamo imodoka ya Beka, imodoka iriho ibirango bya Beka ikajyamo abafana, ikajyamo abakinnyi, kuko Beka niyo mufatanyabikorwa, hagomba kuhajyamo abakinnyi. Noneho Airtel, iyo modoka ya Airtel ikajyamo abafana n'abandi staff nyine yindi isanzwe. Ibyo bintu ni ibintu biraganirwaho, kuba na Beka nayo yashyira itafari, kuba yabagurira imodoka. Ni ibintu bikiriho biranegosiwa neza kugira ngo ibintu bize kugenda neza. Aigle du Congo murayizi ni ya kipe rwose izahura na APR, nubwo bitari byemezwa neza. Ni ya kipe yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Iyi kipe yaraye ikinnye Simba Day, niyo wari umushyitsi mukuru, yaraye ikinnye na Simba Day. Noneho ikinnye na Simba Day, iyi kipe iyikubita ibitego 2-0, iyitsinda ibitego 2-0. Iyi Aigle du Congo irakomeye, twayifataga nk'agakipe kari aho ngaho. Ikipe yagiye igakubita Simba ibitego 2-0 iwayo ku kibuga cyayo. Ni ibintu rwose bitumvikana. Nahoze neza ndeba kuri Simba Day, mbona wasiri waho yamanutse yarari hejuru. Noneho munsi hari intare. Ni intare, ni ingwe, sinzi ukuntu nabivuga. Intare, ingwe ntabwo nzi ukuntu byari bimeze, ariko ni intare. Hari intare munsi, urumva ko tubyita igitarango. Murakoze kunyibutsa, tubyita igitarango. Hari igitarangwe kiri munsi nyine, kiri mu kabox. Ubona ko ari ibintu byiza cyane. Simba Day rero yari imeze neza cyane. Iyi Aigle du Congo ni ya kipe nababwiye yuko ariyo kipe izahura na APR. Noneho nje kubabwira uyu mugabo Rayon Sport yaguze. Twagiye muri Murera. Ese muri Murera ibintu bivugwa niki? Ese murabizi neza ko muri Murera yinjije ibitego muri iyi mikino yose yagiye ikina, yinjije ibitego 15, yinjizwa ibitego 2. Ariko Directeur Technique Dirani we ntabwo aravuga ngo oya, ibi bitego ninjijwe nabyo ntago nabishakaga, ntago ariyo play yanjye. Ntago ariyo play yanjye. Ibitego ninjijwe ndashaka kubizibira. Twinjijwe ibitego 2, ariko Dira navuga ati ibi nabyo ntago mbishaka. Niko kuzana muri plan, niko kuzana umugabo bita Mohamed Ouattara. Uyu Mohamed Ouattara nakuruye amakuru ye no umukinnyi, ni umudefanseri ukina muri central back, ni umucentral back. Uyu Mohamed Ouattara ni umukinnyi ukina kuri kane, afite imyaka 27. Yatwaye shampiyona, yatwaye shampiyona yo muri Aziya. Ari mu ikipe arimo muri Aziya yatwayemo shampiyona. N'umukinnyi ukomoka mu gihugu cya Cote d'Ivoire. N'umukinnyi ukomoka mu gihugu cya Cote d'Ivoire.
urumva ko uyu mukinnyi ari umukinnyi ukomeye cyane. Ni umukinnyi yakinye muri aya makipe, yakinye muri Yanga, yongera akina muri Simba, noneho arongera akina muri Al Hilal. Murumva ko uyu ni umukinnyi ukomeye cyane, ni umukinnyi ufite profile. Murabona ko umutoza murabona yuko directeur technique Dirani ni umuntu urimo agenda ahuzahuza, arimo aragenda ahuzahuza ibintu bye, arimo aragenda ahuza avuga ati amakosa nabonye ndayashyira. Niba numvisha ko Didier azaba ari umusimbura wabo bose, nako aragenda bihuzahuza kugira ngo ikipe mu mikino nyafurika izabe ikomeye. Hari amakuru noneho namenye, andi makuru namenye nuko bidasubirwaho nuko ku cyumweru rwose ni ibintu biri official, ni ibintu byamaze gushyirwaho ikarita. Ku cyumweru Rayon Sport igomba kuba yakina match n'ikipe bita Azam. Sport yawe ni iminsi imeze neza, Sport muri iminsi ihagaze neza. Ni ukuvuga yuko iyi mikino ibaye nyuma yuko Rayon Sport imajije kuba yavuga ati reka tumurikira abafana bacu batoye hafi, reka tubamurikire kino gikombe. Iravuga uti nyuma yuko tugiye kubona imyenda y'umufatanyabikorwa, nyuma yuko Jairuti kwa kabiri cyangwa kwa gatatu bazazana imyenda, mwaretse tugakina match mikare na Azam, tukongera tukipima, tukongera tukareba uko ibintu bihagaze. Muri rwo rwego rero Azam bayitumiye, baravuga ati Azam muri inshuti zacu ni hano hirya muri Tanzania, ni muze tubanze twikinire ka match mikare. Ikindi twakavuzeho noneho nuko umuvugizi w'ikipe ya Sport bita Wasiri yamaze gupanga ikintu bita urutonde rw'amaradiyo yose akwiye kunyanyagizamo iki gikombe. Yahereye kuri Radio Rwanda. Hari amagambo yavuze nakunde mu kiganiro n'itangazamakuru yavuze kuri RBA. yavuze iki gikombe gihereye kuri RBA, azakijyana kuri Kiss FM, akijyana ahantu hose, amaradiyo yose azagenda agiye kukijyana kuri buri radiyo yose, urumva ko amaradiyo yose mugiye kujya mubona icyo gikombe. Ikindi yavuze, ikindi kintu yavugiye kuri radiyo, yavuze ngo yarumva ko nyine yabwiraga mukeba ngo ni gute mutaha mbere, mwajyaga muducira akaru rutega, nimwe mwabanjije gutaha. Yongeye avuga andi magambo, yongeye kuvuga, yongeye asaba Ferwafa, arabwira ngo nibazongere kumuzanana n'undi muvugizi, kubera yuko we azajya abanza avuge, namara kuvuga yisokere n'undi abanze aze. Ikindi yavuze ko agiye kurekura episode 909. Yavuze ko agiye gusora izindi episode 909 kugira ngo avuga uburyo iki gikombe yagitwayemo. Waseri ni umuvugizi w'abafana, nawe ni umuntu wigira udushya. Turaza dukomeze twivugira tureba ibyo Rayon Sport iri gupanga, SAP iri gupanga icyaraye. Naje numva ko Etincelle yarimereye nabi, nahoze mbona polisi nayo yanyagiye ibitego. Polisi yanjye nayo imeze nabi muri iyi minsi, yisubiraho yikubita akanyafu. Kwisuzuma ariko nibyo byiza, ikabanza ikareba aho ihagaze, ubwo nayo ikibazo cyayo rimwe ragenda kireba. Ndabashimiye mwebwe mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Generation TV, kandi ndabakunda cyane. Ciao, Imana ibarinde. Sawa.